byose naza kurikire umwami Yesu ntacya murekesha iyo migambiye yo kunja mu nzira ijya mu ijuru Imana ishimwe cyane bene data kandi Imana ihabwe icyubahiro. Tuguhaye ikaze ku kiganiro cy'ijwi ry'ububyutse kandi wowe wahisemo kubana natwe bya buri gihe Imana iguhereza umugisha. Reka dusenge. Imana igira neza kandi Imana y'imbaraga, Imana y'igikundiro, Imana yahozeho, iriho kandi akoroza heruka Imana idahinduka. Turagushimye, turaguhimbaje muri uyu mwanya dushize izina ryawe hejuru. Kuri aka kanya keza uduhaye ubishimirwe. Tweze udutunganye, ubabarire mwene data n'umushiki wanjye ibyo twagukiraniyeho byose icyarimwe. Amaraso yawe Yesu Kristo yamenetse ku musaraba w'i Kaluvari, atweze adutunganye. Nuko ikiruta byose ibitambo byacu by'ishimwe byumvikane imbere zawe. Uri gukora ibitangaza n'ibikomeye cyane mu buzima bwacu bwa buri munsi, ateye kuba ari twe mwami ubwiza bwawe bugaragare mu ijambo ryawe. Ate kuba ari twe Yesu udukoresha nk'ibikoresho, ariko ubwawe wivugire, ubwawe wikorera imirimo n'ibitangaza. Nsengeye mwene data na mushiki wanjye bari kunyumviriza mwami, reka bahabwe umugisha nawe kandi iri jambo rigira akanya mu buzima bwabo. Icyo nanze n'icyo mburijemo ni ugukora kwa Satani n'imigabo n'imigambi y'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ahubwo turagukeneye, tugufitiye inyota mwami, turanyotewe n'ijambo ryawe, uri gukora ibitangaza kandi wiheje icyubahiro. Reka ijambo ryawe mu mana yacu risoze icyo waritumye mu mitima yacu no mu mitima y'abazaryumva bose, ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Shalom, shalom. Bene data bakundwa, twongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana nabane namwe. Tugarutse muri uyu mwanya kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Kuri mikoro uri kumwe n'umukozi w'Imana Jean de Dieu Munyambabazi, umushumba w'itorero rya United Awakening Baptist Church hano muri North Carolina. Ni iby'igikundiro kandi ni iby'umunezero kuba twongeje kubana nawe. Imana ni ishimwe. Reka amagambo tugiye kuvugana tuyasange mu gitabo cya Yohana. Ya Yohana, ubutumwa bwiza bwa Yohana, ibice ni bitatu. Turaza gusoma duhereye ku murongo wa gatatu. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana, ibice ni bitatu. Ndaza gusoma mbere ku murongo wa gatatu.
kubafite ibyanditswe byeraho muri hose reka tujane mu gusoma imana mujuru kandi abaherezo umugisha Yohana ibice bitatu uhereye ku murongo wa gatatu ariko kugira ngo twumvikane neza reka mpere ku murongo ubanza hariho umuntu wo mu bafarisayo witwaga Nikodemu umutware wo mu Bayuda uwo yasanze Yesu ninjoro aramubwira ati mwigisha tuzi yuko uri umwigisha wavuye ku Mana kuko ari ntawubasha gukora ibimenyetso uje ukora keretse Imana iri kumwe nawe gatatu Yesu aramusubiza ati nukuri nukuri ndakubwira yuko umuntu wese utabyawe ubwa kabiri atabasha kubona ubwami bw'Imana Nikodemu aramubaza ati mbese umuntu yabasha ate kubyarwa kuje yakongera gusubira mu nda ya nyina akabyarwa Yesu aramusubiza ati nukuri nukuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe n'amazi n'umwuka wera atabasha kwinjira mu bwami bw'Imana gatandatu ariho ndarangiriza ikibyarwa n'umubiri naco n'umubiri n'ikibyarwa n'umwuka naco n'umwuka Imana dufashe cyane twende data mukundwa muri uyu mwanya nje nawe tugiye kugana amagambo ari kuvuga ngo ibikenewe ibisabwa kugira ngo ube umuturage w'ubwami bw'Imana ibisabwa cyangwa se ibikenewe mu giswahili ni mapashwa kugira byagushoboza kugira ngo uhinduke ubone ubwe n'igihugu bwo mu bwami bw'Imana iri ni ijambo ryiza kandi ni ijambo risobanutse dufatiye ku rugero kubigaragara kubiboneka kugira ngo ube ubone ubwere igihugu bw'igihugu runaka wifuza kubamo hari ibisabwa ukwiriye kubanza kuzuza kubari muri Amerika iyo ushaka kubona ubwere igihugu bwa Amerika hari ibisabwa ukwiriye kubanza wuzuza kubari mu bihugu bya Afrika hari igihugu ushaka kubona ubwere igihugu bwacu hari ibisabwa ukwiriye kubanza kuzuza kubari mu bihugu by'Uburaya naho nuko hari igihugu kereye guturamo kugira ngo ugire ubwe n'igihugu bw'ico gihugu hari ibisabwa ukwiriye kubanza kuzuza noneho agaciko kabishinzwe babona wujuje ibyo ngibyo bisabwa bakabona kukwemerera ubwe n'igihugu bw'ico gihugu cyuti mukungwa mu gihe twirirwa turukuririmba ngo tujaraje mu ijuru mugiye abo gusenga birirwa bari gusenga ngo bashaka kujya mu ijuru mugiye dukora umurimo w'Imana ku manywa n'injoro mugiye gikwire n'ikidakwiriye tugambiriye kujya mu ijuru mugiye dukora ibyo dushoboye gukora byose amatorero hirya no hino yirirwa avuza ingoma yirirwa abyina yirirwa akora ibishoboka byose nta kindi kiba kigamijwe ngo ni ukugira ngo tuje mu ijuru tuwa duharariye kubona igihugu cyo mu ijuru ariko muri uyu mwanya ndagira nkubwire ngo kuja mu ijuru si amagambo kuja mu ijuru si mu kanwa oya hari ibisabwa hari ibikenewe ukwiriye kubanza kuzuza kugira ngo ubone icyo gihugu cyo mu ijuru uyu hadusomye ni umukozi ubitaga Nikodemu yari ari umunyamategeko yari ari umuntu w'idini wize teoloji araminuza yari ari umuntu wo twashobora kuvuga ngo ni doktora mu bintu bya teoloji yarasomye imizingo y'ibitabo by'uburyo bwose yari ari umuntu ukomeye wubahwaga mu idini ry'abayuda ariko bibiliya tubwira ngo asanga Yesu ninjoro icyo gihe cyose yamaze yiga icyo gihe cyose yamaze asoma ibyanditswe hari icyo atari yagasobanukiwe hari icyo atari yakamenye neza nuko ngasanga Yesu ari ninjoro biherereye agerageza kumubaza ibisabwa kugira ngo ashobore kubona ubwami bw'Imana ariko Yesu agiye kumusubiza amusubiza muri strategiki amusubiza mu magambo akomeye yatashotse asobanukiwe kuko byari bibaye bisha mu bwongo mu byo yasonemye n'ibyo yarasobanukiwe icyo kintu ndago cyari kirimo Yesu aramubwira ati ubaje ikibazo cyiza ariko ubaje ushaka kugira ngo uzabone ubwami bw'ijuru
ndakubwira yuko umuntu atabyawe ubwa kabiri atabasha kubona ubwami bw'Imana. Yesu amubwira ko kugira ngo abone ubwami bw'Imana akwiriye kuvuka ubwa kabiri. Ni ijambo atasobanukiwe. Avuga ati se birashoboka. Umugabo w'ubwanwa nkanje, umugabo ukuze nkanje, byashoboka bite kugira ngo nongeze ingaruke mu nda ya mama ninjire mu bundi busha nzongeze mvuka ubwa kabiri? Yesu amubwira ati ya, si ibyo namenyeshaga, oya, si ibyo navugaga. Aho ngo ukwiriye icyo mvuga ni uko ukwiriye kubyarwa n'amazi kandi ukabyarwa n'umwuka wera. Mana nishimwe mwene data mukundwa, aya magambo ni amagambo akomeye cyane. Ibisabwa kugira ngo ushobore kuba kubona ubwenegihugu bwo mu ijuru, Yesu ayigisha abigishwa gusenga, yarabwiye ngo nimujye gusenga, mujye muvuga ngo data wa twese uri mu ijuru, ubwami bwawe buze. Iri jambo ubwami bw'Imana mu cyigisho cya Kristo mu murimo we w'imyaka itatu n'igice kuri iyi si ryari riri ijambo rikuru ryari rigize amabwiriza ye, ndetse no mu gihe cy'intumwa iri ni ijambo rikuru. Iyi teme niyo teme y'ibibwirizo babwirizaga ku ijambo ry'ubwami bw'Imana. Ariko nshuti mukundwa, mu gihe dukora uko dushoboye uko nabivuze, mu gihe dukora buri gihe ngo tubone ubwami bw'Imana, ni ibiki bisabwa kugira ngo tubone ubwo bwami bw'Imana? Kuko ubwami bw'Imana si amagambo, ubwami bw'Imana si amagambo gusa, si mu ndirimbo gusa, hari ibisabwa, hari ibikenewe. Haleluya! Hari ibikenewe bisabwa kugira ngo twuzuze, kugira ngo tubone kubona ubwami bw'Imana. Ubwami bw'Imana ni iki? Ubwami bw'Imana ni ikimenyetso cyo kubaho k'umwami. Ubwami bw'Imana ni amategeko cyangwa se amahame agenga ubwo bwami. Ubwami bw'Imana ni imbaraga cyangwa ubushobozi bw'umwami. Icyo nicyo twita ubwami. Amen. Niba turi kuvuga rero ngo turi ku ijambo ibisaba kugira ngo ubone ubwami, ubwenegihugu bw'ubwami bw'Imana, ubona ubwenegihugu bw'umuturage wo mu bwami bw'Imana wo kuzabaho ubuziraherezo, hari ibisabwa. Icya mbere ukwiriye kuba wujuje, ukwiriye kubyarwa ubwa kabiri. Nzi ko wavutse uri kunyumviriza mushiki wanje, nzi ko wavutse wo mwene data uri kunyumviriza, ariko ntabwo bihagije. Ukwiriye kubyarwa ubwa kabiri. Haleluya! Ukwiriye kuba icyaremwe gishya. Abakorinto ba kabiri ibice bitanu mirongo cumi na karindwi ngo iyo abantu bari muri Kristo Yesu baba babaye ibyaremwe bishya, ngo ibya kera byose biba bishize, kandi ngo byose dore biba bimaze guhinduka bishya. Kumbe ikintu cya mbere ukwiriye kuba wujuje kugira ngo ubone ubwenegihugu bwo mu ijuru, ukwiriye kuba warabyawe bwa kabiri. Kubyarwa ubwa kabiri ni uguhinduka mu yandi magambo. Ukwiriye kuba umuntu wahindutse. Ukwiriye kuba umuntu watandukanye na kamere y'umubiri. Ukwiriye kuba umuntu watandukanye mu by'ukuri n'icyaha, warahindutse. Ukwiriye kuba umuntu wahinduriwe amazina. Ukwiriye kuba umuntu wahinduriwe imibereho. Ukwiriye kuba utakiri Aburahamu, ahubwo ukwiriye kuba warabaye Aburahamu. Haleluya! Imana ni ishimwe, kandi Imana ni ihabwe icyubahiro. Ukwiriye kuba utakiri Yakobo, ahubwo ukwiriye kuba warabaye Israheli. Ukwiriye kuba uri umuntu wahinduye ubuzima, agahindurirwa ubuzima kabi icyarimwe gishya. Icyo nicyo tuvuga. Niba wari uri umusinzi waratandukanye no gusinda. Niba wari uri umurozi waratandukanye n'uburozi. Niba wari umusambanyi waratandukanye n'ubusambanyi. Niba wari uri nyirabugugu waratandukanye n'ubugugu. Niba wari uri umwanzi waratandukanye n'ubwanzi. Nimba wari uri umwibone waratandukanye n'ubwibone. Niba wari warikundaga waratandukanye n'ubwikunde. Nimba wari nakoreraga mu cyaha n'umwijima, ibyo bintu waratandukanye nabyo. Uko niko twita guhinduka. Uko niko twita guhinduka no kubyarwa ubwa kabiri. Rero ni ikintu cya mbere mwene data mukundwa, niba ushaka kubona ubwenegihugu bwo mu ijuru, ukwiriye kuba umuntu wabyawe ubwa kabiri. Icya kabiri, kugira ngo ubone ubwenegihugu bwo mu ijuru, ukwiriye kuba umuntu wubaha amategeko y'ubwo bwami. Ubwami bw'Imana bufite amategeko. Ubwami bw'Imana ni ubwami bufite amategeko. Iyo tuvuga amategeko mu bihugu, hari ibintu bibiri baha agaciro, ndetse n'iyo bagiye kuguhereza ubwenegihugu bw'icyo gihugu, bamanza kukurahiza indahiro y'uko utazahemukira no guca uruhande rw'ibyo bintu. Ibyo ni ibintu bibiri. Icya mbere,
niyo bitaga constitution cyangwa se itegeko nshinga n'icyo gihugu ni ikintu cyubahirizwa itegeko nshinga mwere data mukundwa itegeko nshinga igitabo cy'amategeko nshinga twahawe ni ibyanditswe bya Bibiliya ukwiriye kuba umuntu wubaha ijambo ry'Imana kandi ukaryitondera ibyanditswe muri byo nimba ushaka kubona ubwami bw'Imana ukwiriye kuba umuntu wubaha amategeko y'ubwami irya mbere mu mategeko y'ubwami ni uko ukwiriye kubaha constitution y'icyo gihugu amategeko nshinga y'igihugu cyo mu ijuru ni ibyanditswe byera ukuko ibyanditswe byera biba byahumetswe n'Imana bifite umumaro wo kutwigisha kutuyobora no kuduhanira gukiranuka kugira ngo dushike kugira ngo icyo gitabo kidutunganye iyo twibera bigamije kudutunganya kuduhindura abana b'ubwo bwami Chuti mukungwa muvandimwe urukunyumviriza inyusha icya kabiri ukwiriye kubaho amategeko y'ubwo bwami icya mbere tuvuze ku iyo ngingo nuko ukwiriye kubaha constitution kandi constitution cyangwa amategeko nshinga ni twahawe abizera ni ibyanditswe byera byahumetswe n'Imana bifite umumaro kuva mu itanyoreza mu byahishuwe ukwiriye kubahiriza iryo jambo ry'Imana kandi ukitondera ukanubaha ibyanditswe muri ibyo ibyo nubikora mu by'ukuri uzabuteye intambwe yo gushaka kubona ubwene igihugu bwo mu ijuru icya kabiri ni ugukwira kuba umuntu utanga taxes mu gihugu kugira ngo ubone condition ya kabiri mu gihugu ukwira kuba umuntu utanga amakoro ukwira kuba umuntu utanga taxi utanga yeni taxi reka mbyite gutyo rero mu bwami bw'Imana namwo hari amategeko abigenga Burya iyo dufashe imfubyi n'abapfakazi iyo dufashe abatishoye iyo dutanga amaturo iyo dutanga icyacumi tuba turi gutanga taxi yo mu ijuru ariyo mpamvu iyo dusomye ijambo ry'Imana mu gitabo cya Maraki ni bimwe umwuka wera duhamagariye ni bimwe umwuka wera yatose itorero Bango muzana imigabane ya kimwe mu icumi shitsi inzu yanjye bimwe byo kurya ngo ngaho ni mubingeragereshe murebe ko ndaza abagomora imigomoro mu ijuru nkabasukaho imigisha mukabaraho mwayikwiza iyo dutanze kimwe cya cumi ibice 90 byose ni ibyacu ariko icyo Imana ikeneye ni kimwe cya cumi cy'ibyo twungutse iyo ni taxes yo mu ijuru ubwo ni umusoro tuba dutanze wo mu ijuru Icyo gihe rero ubuharaniye kugira ngo ubone bwa bwe n'igihugu mwijuru. Icyo gihe urukuzo zibisabwa byo kuba umwe n'igihugu ubwami bwo mwijuru. Amen. Imana nishimwe kandi Imana yacu ikomeze guhabwa icyubahiro. Ibyo mu gitabo cy'Abaroma 15 umurongo wa 17 ubwami bw'Imana si ukurya no kunywa. Amen. Ubwami bw'Imana si amagambo. Ubwami bw'Imana si ukurya no kunywa. Ubwami bw'Imana. Pahuro we kuko arafite ubwo bwe n'igihugu ibi bisabwa Pahuro yaramajije kubyuzuza nuko ageze mu gitabo cya Filipi 3:20 ravuga ngo ariko twebweho iwacu ni mu ijuru niho dutegereje umukiza kwa azava Imana nishimwe nkene ratamukundwa ndagira ngo ukumbuze igihugu cyo mu ijuru ni igihugu cineza ni igihugu cy'amahoro ni igihugu kitarimo uburwayi ni igihugu kitarimo ubukene ni igihugu kitarimo kwambara ubusa ni igihugu kitarimo corona ni igihugu kitarimo uburwayi malaria kitarimo sida kitarimo abasambanyi kitarimo abarozi kitarimo abagizi ba nabi kitarimo kwambara ubusa kitarimo gutukwa n'urwangano ni igihugu cy'amahoro Ni igihugu cineza icyo gihugu ndakigukumbuza mwene data mushiki wanje icyo gihugu nicyo ngukumbuza uya muharanire kuzaba mwene igihugu wacu ariko hari ibisabwa kubara bya bwa kabiri cya kabiri tubonye ni ugukuriye kuba umuntu ubaha amategeko y'icyo gihugu hakuyemo constitution ariyo byanditswe bya Bibiliya hakuyemo taxes gutanga umusoro kandi hakuyemo n'ibikorwa bifatika isarongo ukwiriye no kuba umuntu ukora isarongo mu yandi magambo ukwiriye kuba ukora ibikorwa remezo mu yandi magambo ibikorwa remezo itegeko twahawe gukora ry'ubwo bwami iyo dusomye mu ijambo ry'Imana Matayo 28:19-20 tugasoma ibyakozwe n'intumwa 28:31 ni ukubwiriza ubutumwa bwiza iyo turimo tubwiriza ubutumwa bwiza iyo turimo twamamaza Kristo mu batamuzi iyo turimo dutanga gukomera kwa Kristo iyo tugenda twamamaza Kristo mu bapagani icyo gihe tuba turi mu mukoro icyo gihe tuba turi mu murimo twasabwe n'ijuru gukora
Ibyo ni bibi. Niba utabikora icyo gihe uba uri kure ugici kubiri n'amategeko y'ubwo bwami. Amen. Amen. Imana nihabwe icyubahiro. Mbese ahari waba warabyo bwa kabiri. Mbese ahari waba wubahiriza ayo mategeko y'ubwami, hakubiyemo kubaha ijambo ry'Imana rya Bibiliya, hakubiyemo gutanga umusoro ariko gutanga amaturo, gutanga icyacumi, gufasha imfubyi n'abapfakazi, hakubiyemo gukora isarongo ariko kubwiriza ijambo ry'Imana mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye. Mara nihabwe icyubahiro. Icya gatatu, ukwiriye kuba umuntu uri muri Kristo. Ukwiriye kuba umuntu wakiriye Kristo. Kristo arimo urabona ukaba muri we. Amen. Kuko ngo icyakora bamwemeye bose, Yohana 1:12 ngo bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Ntabwo waba umwana w'Imana utabihawe no kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Kristo niwe uduhindura kuba abana b'Imana. Niba utarakira umwami Yesu rero, kuzabona ubwo bwami birakomenda ibyashoboka. Cyakane, ukwiriye kuba urumundu uweyeho imibereho yejwe. Petero ya mbere 1:15 ngo kuko bahamagaye uwera namwe ariko mubabera mu ngeso zanyu zose. Icyo gihugu cyo mu ijuru dukeneye nta kwandura kurimo. Nabera ni icyo abera gusa. Baranzwe no gukira no gukira kunuka. Baranzwe no gukiranuka, baranzwe n'imibereho yejejwe. Niba ukeneye icyo gihugu kondisiyo mwene data ya kane, ukwiriye kuba umuntu ubayeho imibereho yejejwe, waratandukanye n'ibibi. Ibibi warabitaye kure. Uriho imibereho izira icyaha. Icya gatanu, ukwiriye kwemera umwuka wera kandi ukayoborwa nawe. Kuko izo ni zo mbaraga. Izi ni zo mbaraga ziyoboye ijuru. Izi ni zo mbaraga zimurikira ijuru. Umwuka wera w'Imana twahawe ari muri twe imbere, kandi arimo arakora imirimo itangaza. Niba ukeneye kuzara icyo gihugu, niba ukeneye kubona ubwenegihugu bwo mu ijuru, ukwiriye kwemera umwuka wera kandi ukagengwa n'uwo mwuka wera. Umwuka wera akaba ari we uyobora ubugingo bwawe. Cya gatandatu, ukwiriye kugira inyota yo kuzuzwa. Ukwiriye kugira inyota n'amatsiko y'iryo juru. Ukwiriye kugira inyota n'amatsiko y'ibyico gihugu kirane ukeneye kujyamo, kandi ugatandukana n'iby'isi. Iby'isi ukabikuraho amaso, ahubwo ibitekerezo byawe n'imigabo n'imigambi yawe ukabiha, ukabishyira ku icyo gihugu ukeneye kumwe n'igihugu wacu. Amen. Cya karindwi, ukwiriye gushaka ubwami no gukiranuka. Imana nishimwe. Mbese mwene data mukundwa, ibi bintu uko ari birindwi waba warabyujuje, ku buryo waba aho ngaho wizeye ko isaha Yesu umwami Yesu nagaruka azakujyana muri ubwo bwami? Niba utarabyuzuza, ini de voir la domicile. Niba utarabyuzuza, iyi ni homework. Ni umukoro ukwiriye gukora. Hasiga ugatera intambwe ukabyara ubwa kabiri, ugatera intambwe ukubaha itegeko ry'Imana, amategeko y'Imana ukayubaha y'ubwo bwami. Niba utaratera intambwe ya gatatu, ukakira Kristo akakubera umukiza w'ubugingo bwawe kugira ngo uhinduke kuba umwana w'Imana. Icya kane cyo twashoboye kubona, ukabaha imibereho yejejwe. Icya gatanu, ukemera umwuka wera kandi ukayoborwa nawe. Icya gatandatu, ukagira inyota n'amatsiko y'iby'iryo juru. Kandi icya karindwi, ukwiriye gushaka ubwo bwami kandi ukabukorera. Imana iguhereze umugisha kandi ushoboze kuzirikana aya magambo, kugira ngo mu by'ukuri gushaka Imana kwacu, gushaka ijuru kwacu biteye kuba amagambo, biteye kuba amagambo y'agakabyo, ahubwo bibe ibikorwa bifatika. Ibi bikorwa bifatika, kuko nitwuzuza izi ntambwe kwa karindwi, nta kabuza bizaduhindura kuba abana b'ijuru, bizaduhindura kuba abaturage bo mu ijuru. Isaha yose Kristo yagaruka guhemba no guhana, tuzamusanganira mu bicu duhabwe ku byasezeranijwe. Imana igufashe guhitamo neza. Imana igufashe gutandukana n'isi. Imana igufashe kubyara ubwa kabiri. Imana igufashe kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Imana igufashe kubaha imibereho yejejwe gutandukane n'ibibi, gutandukane n'icyaha. Imana igufashe kugenda nk'uko uwaguhamagaye ashaka, kubaha imibereho yejejwe. Oh, haleluya. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Abaheburayo 12:14 ngo mugire umwete wo kubana amahoro n'abantu bose no kwezwa, kuko utejejwe atazabona umwami Imana. Dukwiriye guharanira kubana n'abantu amahoro, dukwiriye kuba imibereho yejejwe kugira ngo tuzabone kubona umwami Imana, kuko nibwo bwami duharanira kandi nibwo bwami dukorera ku manywa n'ijoro.
mwene data mukundwa benshi bavuye muri iyo nzira benshi baratangiye ariko bageze mu hagati bararuha ariko ndira ngo ibi bintu kwari birindwi iterezi ndamukora ari indwi uyamunje nawe tuzabona ubwene gihugu bwo mu ijuru kuko Paul ati twebwe iwacu ni mu ijuru niho duhari mu kiza kwazava iryo juru ni ijuru ry'amahoro ni ijuru ry'ineza nta gusonza kuzabamo nta kwambara ubusa kuzabamo nta bukene buzabamo nta rwangano ruzabamo nta bibazo bizabamo nta burwayi buzabamo nta byorezo habe na hato izaba amahoro masa urahirwa mwene data nje nawe tujye kuzabona umwami Yesu tuzabana n'umwami wacu ubuziraherezo Yesu akugire neza kandi aguhereza umugisha nkwifurije no guhitamo neza vuga ya magambo dusengane vuga uti mwami Imana yacu ibyo nakoze nagucumuye igihe kirekire ibyaha byonzi n'ibyo ntazi byose ugire kumbabarira umpindurira amateka mbe icyare mu gisha njyarwe ubwa kabiri njyarwe n'amazi n'umwuka wera kandi Kristo utaye mu buzima bwanje umbere umwami n'umukiza ubugingo bwanje kugira ngo ejo hazaza nzagusangarire nishimye mbane nabuziraherezo urakoze kumbabariye urakoze kumpinduriye amateka urakoze kumpinduriye icyari mwegisha mu izina rya Yesu amen mwene data na mushiki wanje mumvishije ijambo ndabasengeye mwami Imana yacu reka ubiteho bagire neza mwami Imana yacu reka uhereze umugisha mumvishije ijambo kandi bahindurwe imiburo yawe mwami reka data twese ibyo bageze aho bageze uko bidakwiriye bagakora uko bidakwiriye bakifata uko bidakwiriye ubabarire uhindura ibyari mubisha ushimiye kutweheje ushimiye kudutunganyije ngushimiye kuduhindura abana b'ijuru kandi ngushimiye kuduhinduye umuteguro tukazakubona ubuza bwarutse ni mu izina rya Yesu Kristo amen murakoze Imana ibagire neza kandi baherereza umugisha ubutumwa nibwo bugufashije washobora kubusangiza mu data n'umushiki wanjye nabo bagafashwa nabwo nabo bakubakwa uzabukoze kandi uzabukoze umurimo Yesu abagire neza shalom.